Ndumva mfite umujinya, mfite umujinya guturuka mu rugo, guturuka mu muryango, guturuka kwa biriya birezi ngo nibyo kwa data wacu. Ariko umujinya mfite, ngiye gufatira muri uyu muhanda ingegera yose iza pafura pafura, nta kirancaho. Urahera hehe? Kaduhera muri nyashiza. Urahera muri Amazon premium. Muri nyashiza. Umuhanda. Urinda winyarira se wanyaye ku ishyamba kinani? Rya Amazone. Turebera. Oya, urinya. Oya da, weho ushaka kwinyarira. Tonda, agaragara turebe neza. Ese ushaka gupima ugwisha? Turebe wowe ra, mbona nta kintu kiri wowe. Kwinyarira wa mbwa. Cyavuye hose. Mbona nta kintu kiriho ra, abandi Nta mbona favure ziriho. N'abandi bariho ibintu byinshi. None se bigiye he kandi bikomeruka ndi Turebera kubyumva? umuntu usa neza. Kubita kuri ayo maboko y'abirabura. Reba ukuntu dusa neza, nimba usa neza. Bagende kwa saga. Ikibazo Tayiga ari guseka. Yewe. Yewe sata we, nuko ino byarakaze cyane. Ikirasi kiri kiri hariya hejuru kandi. Kubita urubuye gihanuke. Oya. Awateraho ikibuye ra. Aho kunyanduza sha. Hakurya. Kunyanduza umupira. Ntabwo ndongera. Ay, data we. Muraho nawe. Ibyo nanze nibyo muri gukora. Hajya uri gushaka ko bitu. Wave muri kumbaturira ibikoko. Ni no kumatuka byo rero. Reba shano. Reka turebe neza. Baba we. Mbese mwana mwahamagaye n'umukobwa wagira ni ikiringiti cya rufuku. Ay, data we. Niko wagira ni ikiringiti cya rufuku ne, yewe wagira ni inzoka imaze kwiyuburura neza. Rubiye ko ntari kurubona. Ntabwo uri kurubona neza. Ewe we. Noneho nuko utazi ibiri ku zuba rero, yewe kawe. Byaba bisa Ni neza. ibisazi. Ko bitari kugaragara se kandi? Komera. Wowe harimo uburongo. Buri he ko ntabwo ndi Harimo kubona? ubuhehe. Hajya biri zoom. Yambi. Stop. Yabaye cyiza. Uzashyire kwirangamuntu ejo bundi bazadufotora. Ubwo koko umuntu utazi kuvuga umugize jye koko mu bantu batazi kuvuga. Bwaba bw'umunyarugomo. Ikibazo w'umunyarugomo vayo hano. Oya, kandi wari ubizi. Kaduhera ahangaha, jye ndi umunyarugomo. Njyewe wimeraho. Tangira kubita iki? Umereyeho. Agishoni. Nahita nkukona umereye. Iki gitwa ubundi gikwiye kujyamo hano. Umereyeho. Ese Nahita ko nkukona. mwatangiye muri kuvuga ngo baguhereyeho? Hajya ubwo ntabwo umuntu najya kuvuga. Mbaza. Umuntu najya kuvuga ntiwajya uzana kamera impande yera. Ushaka kuvuga se? Tugiye kuvuga.